Ntekereza ko abantu bafite amatsiko menshi, bavuga bati: "Ariko APR Bantu, mujyeho, mujyeho, imeze mujyeho, bite, tuganire imeze kuri bite, APR imeze yashoye angahe ku isoko uyu mwaka w'imikino? Ubushize twaravuze tuti Ubushize APR warasesaguye. APR muri mercato yo mu kwa karindwi, gatandatu, mu kwa karindwi, mu kwa munani. Yashoye 650,000, tubivunja. Birenga sha. Oya, nibyo. Ushize haya muri phase na yandi yo muri nuza, byahita biba muri miliyoni. 650 y'amadolari. Y'amadolari, ntabwo ari miliyoni z'amanyarwanda. Izi twazibaze mu manyarwanda. Amanyarwanda se ko bambwira ko ngewe amakuru mfite ko bagenda ko miliyoni 600 z'amadolari, 600,000 biragenda Nabivunje icyo gihe byakubaga rimwe miliyari byakubaga 1,420 gutyo. Nibitagera muri miliyari, uraba hari ayandi wakuyeho ya Bariseni, uraba utarayashyizeho. Oya, nabishyireho. Ntago yageramo kuko agera kuri 923, 23. Ubwo iza Ariseni, ubwo ari kuvuga aba Oya, kubera ko iyo batishizemo ubundi iyo bashizeho n'abariya ba Watara ni abanuza baje na ba Denis Omedi, sibyo? Nibwo bikabakaba muri miliyari. Reka da, ahubwo bikaba muri miliyari na 200. Nyine nibwo bikabakaba muri miliyari na magana Ariko abiri ubundi ni miliyari. Oya, kuri aba ari abandi impamvu batikaguye. Iyo ushizemo mu madusi, ko madusi baze mu bakinnyi, ko ni umuntu umwe wamwiguriye, sibyo? Ariko ubundi Nawe umubare, kubera ko ni umukinnyi w'ikipe. Faustin, reka tubibare. Tubikarikire Kuko nyine. ubundi icyambere cyo haguzwe abakinnyi barindwi. Tubahereho. Se barindwi. Hera ku wahenze cyane, ni uwitwa Suwane. Harya ni iry'itanu? Suwane yaguzwe 160,000 by'amadolari. Aha ngaho ry'itandatu riragira. Teranya, wabiteranyije ibyo. Nushaka tuze Komeza tugende. Tugende. Amadolari tuyagereho. Uwa kabiri ni uwitwa Dawuda, yaguzwe 120,000 by'amadolari. Ubwo se 280. Urumva, uwa gatatu yari uwitwa Lamine Ba, yaguzwe 100,000 by'idolari. Ubwo se 380. Uwa kane Lamptey, 85,000 by'amadolari. Si 100 sha? Ntabwo byageraga we. Aha. Ubu yari free agent. Ntacyo ubwo. Nibyo nanjye nakubwiye, bariya bandi Magana baguha ane na kontara, mirongo undi niwe inani. binegosiye. 465. 65. Kurikizaho undi waguzwe muri abo ba Chidibere, 50 50. 100. Niwe nawe nuzuriye. 500 65. Aha ugakurikizaho nuba abanyamahanga barangiye. Barangira se Mamadusi? Mamadusi ntabwo yaguzwe nabo. Ariko Ntabwo ari gace APR. icyenda ni APR. Oya, ntabwo ari amafaranga yavuye None muri se APR. ntiyishyuwe? Oya, ntabwo ari amafaranga y'umuntu Ni ideni, wimwiguriye. ntabwo Oya, nta n'ideni. Oya, mutangaza. Eh. Uravuga ko hari umuntu waguriye umukinnyi APR Mamadusi n'umuyobozi bwa APR uzabibaza. Tubwira amafaranga yaguzwe angahe? Yaguzwe mu 55 bya Kadafi. Ubwo ni 600,000. Urumva? Kuko yarabyishyuje. Oya, ntabwo yabyishuje. Yarabyishyuje. Ukuri nakurahira n'ijambo Amakuru, ry'Imana. ariko ijambo Urahirire. ry'Imana riri Oya, hano. urahirire ijambo Hano turi ry'Imana. mu kiliziya. Leonidas. Ndetse amakuru Mu avuga ko nama mu nama ya APR bajya kugura abakidibere. Amakuru avuga ko yayishyuje akanarenzaho. Oya. Ayo makuru ugenda uyafite. Ngusobanurire. Eh. Bajya kugura abakidibere, Eh. uyu yari muri komite y'abaguriraga APR, uzabibaze n'abanyamakuru babibagamo, sibyo? Yarahagurutse aravuga ati: "Genda gura umwataka." Niko kuhita bavuga ngo kwaguze umwataka, ubuyobozi mwashaka n'andi mafaranga tugagura bano bawinga. Faustin, We yamwiguriye ku ibyo giti bintu cye. muri APR. Ni ibintu nakubwiye ngo ushake n'amakuru yose. Amakuru ndayafite, Ngende- ahubwo ngo yarishyuje wowe anarenzaho. Ndabikubariye, Ibyo sibyo? nanjye ndumva uri kubeshyera APR. Njyewe APR uri kuyibeshyera Nta ko umuntu muntu wayiguriye. wayigurira umukinnyi, Faustin, ntibibaho. Faustin, Faustin. Ahubwo ucukumbura. Miliyari ntabwo uri kwitaza. Mutangaza, niba yarabikoze. Iruzura wenda mu bizima. Icya mbere cyo uravuga nta wundi mukire wigeze ugurira APR. We yaramwiguriye APR mu nama, mu nama y'ubuyobozi bwabo. Ntibinabaho, sikiteye. Mu nama y'ubuyobozi bwabo Umusivili bicaranye, akajya kugura abajenerali umukinnyi. batanu bicaranye, yarahagurutse aravuga ngo ndagura umwata. Umusivili akajya kugurira umukinnyi APR. Ukuri nkurahirire izina ry'Imana yo mu ijuru, nabo baranyumva. Ariko iryo zina Njyewe ry'Imana- nkurahirire kugira ngo wereke ko ibyo uri mu kumpinga ni inkuru tuza kujyamo, urahita uyipingamo. Iryo zina ry'Imana We yari urashaka- inkuru ni ubushakashatsi, ubwo twaba twajyamo urahita ubupinga nabwo. Harya ubwo Oya. Clement- Nyine kugira ngo Kerema yaguzwe mu 50, nibyo agomba Ubwo kujyana. twakomeje. Sibyo? Miliyoni 50 nizo yaguzwe. Ariko Ntabwo ari ziriya 55 twabishyizeho bya Oya, bivaneho. bya Ntabwo Mamadou Sy. oya, bivaneho. Nta muntu ugurira APR Ariko se abakinnyi wowe icyo we gihe. nakubwiye ngo niba umuntu yarayiguriye arajya kwitaka se, arajya kwitaka mu itangazamakuru? Arve byihoreye. Yabivuga. Oya, ntabyo avuga se. Ko yabaguriraga amatike se Yabivuze. Bikamenyekana. Yabivuze. Byagiye bimenyekana. Si Karenzi wabivuze? Si umunyamakuru? Ni wowe ugiye kubivuga kuri radiyo? Aha Kerema zingahe harya? Kirema nakwiye 50. miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda, urumva? Undi? Abo bantangiye bakire wenda ku ruhande aba banyarwanda. Tuyavunje ukwayo, Arsene. Arsene. Amasene miliyoni 20. Ubwo se 70? Muzungu. Muzungu miliyoni 15, we na Kagege. Ubwo ni 100. Buri wese 15. Ubwo 100 zirageze. Noneho ku madolari wari wavunje mbere utarashyira mu madusi. Barashize. Oya, utarashyira mu madusi, urumva mu madolari 65,000 wari wavutse, sibyo? Utarashyira Tugeze mu kuri madusi. 720. Harya icyo gihe na ba Yunus Kandi na Mama Dusi uzi Eh, ko na Yunus nayashyize. ushyiraho miliyoni na makumyabiri Yunus n'eshanu. ushyiraho. Ubwo ni 100. Madusi wo mukuremo. Aho yagomba kuba arimo. Oya, ariko se kandi Nta niwe muntu wabari. ugurira APR. Wowe nakubariye ngo bashizeho abandi ba Ouattara baje, nubwo yagiye kuri miliyari Rwose. 1 na 300 gutya. Forod Waridi. Harya nawe arimo? Nawe arimo nyine, Forod Waridi mwene Nawe Forod mwene vuza. Waridi. Ventize. 20. Ubwo si 140 ra? Ndabona zibaye 765. Miliyoni se? Oya, urabaje amadolari nurayavunja. Oya, ndacyari mu madolari. Oya, ntabwo amafaranga se wagiye uyavunja amadolari. Oya, ndacyari mu madolari. Uyavunje nyine, uhise uyavunja 765. Uhise uyivunja amadolari rero. Usanga bizaga bagaba muri miliyari 1 na 200 cyangwa n'100. Miliyari 1 na 86 na 300. Nibwo ya mbere yagendaga, wakongera barabaje rero muri iriya ntuza, nibwo byazamutse miliyari 1 na 300. Byashoboka kurumva nanashyizemo ya yandi ya Mamadusi. Njye icyo navugaga, numvaga mutavuga ko miliyari igera Ariko urumva muri ko Amerika. iguyemo kuko harimo n'abagiye bongera, yes. Urumva? Ubwo ni ibyo. Ni ibya saison ishize twaganiragamo. Tujye kuri iyi rero, ku isoko baguze. Season. Gusa hano twi muri graphique yacu twibagiwe umukinnyi umwe nawe miliyoni 30, uraza kumuteranyaho nyuma. Ramazani twamwibagiwemo. Ubwo ko bamwongereye. yongerewe amasezerano. Niyo mpamvu Hanyuma twagiye tutamwitayeho cyane. Shopa rwose, ubwo graphique uhita uyiterekeraho abantu, ni amafaranga ikipe ya APR yakoresheje muri iyi mercato ku bucukumbuzi rwose bwa mutangazaji bwimbitse cyane. Hagiye havugwa byinshi, abantu bavuga ati APR imaze gukoresha miliyoni 700 muri transfer, bamwe bati yaguze umwataka w'200,000 by'idolari, 220, bituma twicara turavuga ati Isibo Sport twakora gute kugira ngo twongere tugaragaze ibyo APR muri ino mercato y'umwaka ikoze, imaze gutanga, kuko ishobora no kongera umutoza ashaka kuvuga ati ndaburamo uyu, wenda bakiyongeraho muri mercato iyi ngiyi. Nuko APR Football Club yagiye ku isoko igura abakinnyi bashya n'ab'Abanyarwanda barimo. Abanyamahanga ni batatu yagiye ku isoko iragura. Uwa mbere ni Dawo Mamel Rawafu. Rawufu rero akaba yaraguzwe 95,000, asinya imyaka 4. Cyari muto kabisa. Bariya Imyaka myinshi. Bariya ntitwari twagiye tuvuga imyaka wenda bari bagiye basinya, ariko abenshi muri Kuko bo yari 3. Mamadusi na Dawuda ndetse na nuriya Mudina Suwa ni 3. 3. Ubwo 3 iba Iyo tuyigabanya mu myaka. 160 by'amadolari ku mudefanseri. Ariko umenye ko wasinye imyaka yaguzwe 3. Waguzwe muri ekipe narwo. Hanyuma se Mamere we ntiyaguzwe Nyine muri nawe ntituraza nyine kubijyamo. Urumva ko hari itandukaniro. Harimo itandukaniro. Asobanura, urumva ko harimo ubusambo. Urumva? Byo mpita nkubita mbangura. Ariko nyine umukinnyi biterwa n'ukuntu abagiye kumuteresa byagenze. Badirinze nyine n'ibisambo Aha. nabyo biba biriyo. Ubwo uwo aragurwa, ikipe ye yatwaye 35,000, umukinnyi ubwe atwara 60,000. Ubwo ni miliyoni 137 z'amanyarwanda. Uvunje n'ubundi buce burengaho tutashizeho. Wakwirukankana n'ikipe ntiwatagambara nk'uko byari. Uwa kabiri ni uwitwa William Tongwi. William Togi akaba yaraguzwe 80,000 by'amadolari, asinya imyaka 2. 70. 70 by'amadolari. 70,000 by'amadolari bihwanye na miliyoni 111 101 z'amanyarwanda. Tereka y'imyaka 2. Tereka y'imyaka 2. Uwakurikiyeho, nubwo ari mu 25, ariko ubundi yakabaye ari Omborenga yashize imbere kuri graphique, wa miliyoni 40, kuko miliyoni 40 wenda nuko twabanje ku banyamahanga, reka tujye Ziruta ibihumbi 25 by'amadolari. Bavuga ko Omborenga yahawe, yatanzweho miliyoni 30 zagiye muri Rayon Sport n'10 ze zagiye ku mufuka. Ukurikiraho ni Leonard Sekiganda waguzwe 25 zihwanye na miliyoni 36 z'amanyarwanda. Sinye imyaka 2, bombi basinye 2. Nduwayo Alex KNC ku ikofi rye bamukubise miliyoni 25, umwana we mukacika 5 ze. Ngabonziza Pacifique we yasinye imyaka 3, yakubiswe 25, asinye imyaka 3. Uyu Nduwayo Alex we yasinye imyaka 2. Urumva we impamvu ahenze nuko yari agifite amasezerano muri Gasogi. Adolphe Hakizimana bamusinyije muri miliyoni 20, ariko ubwo tubanze dushyiremo Ramazani kuko twabaza ko tumusimbutse nawe nta nubwo yajya imbere ya Pacifique kuko yaguzwe miliyoni 30, asinya imyaka 2. Ubwo rero twaba tugeze kuri Adolphe nawe asinya imyaka 3 kuri miliyoni 20, Hajya imyaka 2 kuri miliyoni 20, Bugingo imyaka 2 kuri miliyoni 20. Zose hamwe rero. Zose hamwe rero twari twarabonye miliyoni 200, 429, ariko wongeyeho 30 za Ramazani zihita ziba miliyoni 400 59. 59 nizo APR muri rusange yasohoye mu ikofi yayo. Saison y'imikino igiye gukinwa, wenda abazandi bazongerwamo Ngo ni bashobora kuzajya mu hafi kwa miliyoni mbere. 460. Iby'ubutaha ibizaza Ibizaza byihorere, reka turebe byihorere. ibyabaye. Ubwo ni ukuvuga ngo nta nubwo ari 1/2 cy'ayakoreshejwe ubushize. Ubushize ntekereza Ariko ko twareba umubare w'ubushize, abakinnyi none ni benshi kurusha abubu. Ntekereza ko ubushize ariko urumva harimo Harimo abagiye harimo nyine. n'abagiye saison itarangiye itarangiye. Kandi bavuze. Ikindi, ubushize baranahenze cyane. Uyu mwaka ntawe urengeje 100,000. Ngenda Kandi natekereza ubushize ko- urumva abijana kuzamura bari benshi. Bari. Ngenda natekereza ko wenda kuri ya audit, nubwo batagize ibyo bavuga, Faustin Nyungwa babitangaza, bya bindi bya APR biba ibanga, ariko bishobora kuba byarabaye limité, bavuga bati ahangaha mwararengereye. Njye niko mbitekereza. Ndavuga inzego nkuru z'ubuyobozi ngo ni MINADEF, bavuga bati ahangaha muri saison ishize mwararengereye, ubu ngubu ntabwo twagira gute, ntabwo twarenza amafaranga ya n'aya n'aya. Bikaba ngombwa ko abayobozi ba APR barangajwe imbere nyine na Fande Rusanganwa Deo, bya bindi twakubwiraga Faustin tuti APR yicaye, abayobozi ba APR bicaye hafi ibyumweru 2 kuri MINADEF. Bicaye biga budget iyo Biga budget, bazakoresha. batanga raporo, bagaragaza uko byagenze. Nkatekereza ko byanabagoye kugira ngo baconvainque kubona n'aya mafaranga yo kugura abakinnyi bijyanye n'isesagurwa ry'umutungo ryari ryabaye muri saison ishize ubwo baguraga abakinnyi Uyu mwaka rero ndasi na budget urumva barayimanuye kubera ko bari bamaze gusezera umutoza yaratwaye amafaranga, bari bafite abakinnyi basezerewe batwaye amafaranga, kuko nk'ejo bundi Kidebere bavugaga ko yatwaye 36 by'amadolari, urumva byiyongera kuri 50 yari yarahawe n'imishahara yari amaze kurya, urumva ko yari amafaranga menshi, bakiyongera kuri mugenzi we Kidebere. Godibo. Odibo. Nawe waratwaye andi, hakaza undi nawe waratwaye 3 witwa Apamesom, we nta nubwo abantu bajya bamwibuka kuko nawe yariye ushize agenda. Uwo kubera ko yariye asa n'uwari warukiriswe muri saison yari yabanje. Ntabwo bamubaraga Abantu basa n'abamwibagiwe. Bibagiwe. Ariko urabona ko kubera ko ubushize bafite abakinnyi benshi bari bafite amasezerano, uyu mwaka bagabanyije ku bakinnyi baguzwe. Ubushize twarebaga Kagege, ni umukinnyi mushya wari winjiyemo, twarebaga Frodouard, ni umukinnyi mushya wari winjiyemo, twarebaga bano bari basanzwemo Clement na Yunusu biyongeraga amasezerano, bari abo ngabo, hakaza Buriya se nicyo kibazo? Oya nyine, amafaranga nyine yasohoka siyo budget twabaragamo nabo. Oya, uretse nkwereke. Umwaka utaha n'ubundi budget izazamuka kuruta ye. Uretse nkwereke ikikwereka ko ahubwo bavuga bati ubushize mwari mwabicunze nabi, nk'uko twabitangiye watubwiye uti Suwane ni 160. 60. Noneho reba uwa mbere w'uyu mwaka aguzwa 95,000, urumvamo ikinyuranyo cy'ibihumbi bingahe? 70 by'amadolari. Ni 65. 35 by'amadolari. Hanyuma hakaza uwa kabiri wa Dawuda. nonaha, ni uwa kabiri ni Dawuda na ngahe? Dawuda urumva nyine hagati yabo différence 120 na 70 ni Uwahangaha ni 70 ni 50. Hakaza uwa gatatu w'iki gihe. Ariko ubwo nubara nuba uretse gato. Uretse. Mameri nubwo agize iyo asinya imyaka 4, sibyo? N'ubundi rero We ni mu nyungu. Urumva sibyo? atari mu nyungu. Ariko nanone kwenda ku rwego rw'abakinnyi tuzaba tubireba no mu kibuga, sibyo? Nubwo Mameri yari muri équipe nationale, ni négociation yagenze Oya, neza. reka duhere Sibyo? Oya, mbere yo kugereba mu kibuga, reka tubanze duhere ku mafaranga. Mu kibuga uhagera nyuma, mu kibuga turahagera nyuma. Duhereye kuri Suwane w'iry'itandatu n'uwa mbere w'iki gihe wa 95. Urumva ko harimo itandukaniro. Itandukaniro. Hakaza uwa kabiri w'iry'ibiri. Uwasinye ibiri ariko. Uwasinye itatu. Ibiri, uwasinye itatu w'iby'ibiri. W'iry'ibiri, n'uwasinye ibiri. N'uwasinye ibiri wa 70, ari kumwe ni rutahizamu, nacyo ukirebeho. Rutahizamu nawe wibuke. Undi waguzwe amasezerano, uriya ari free agent. Hanyuma wongere ugaruke. Wongere ubibare, ariko free agent. Ariko ni rutahizamu. Nyine, ariko wa free agent. Hanyuma tukomeze. Uwa gatatu ninde hariya? Ni 100. Lamptey nangahe? Uya wa gatatu ni Lamine Ba, 90. 90, Lamine Ba. Uwa gatatu w'inaha ni 25, nako 40. Umukasi Reka nyine tuvuge umunyamahanga. w'Ubugande. 25, ariko n'ahandi umwe ni umukasi, undi ni rutahizamu nyine, ni hahandi. Ni nkuko nawe Omedi yarusha Urumva, Omedi. Ni Ni nkuko nawe arusha Omedi kandi mu umwe ari magambo make, ari APR umwataka. ishobora kuba yarabonye ko Ni ahandi. ibyabanje habayemo Oya, amakosa menshi. Oya, mu mupira, Faustin, Bakagabanya. oya, mu mupira habaho stabilité, sibyo? Ntabwo ni Burayi nawe ujya ubibara, Oya. ujya ubisobanura. Ntabwo ariyo mpamvu. Uretse, oya, buretse. Ntabwo ariyo mpamvu. Oya, ariko si kubera icyo ushaka amarangamutima. Ari ibyo wavuga ku APR, wenda ukavuga uti ubushobozi bwagabanutse. Ntabwo bwagabanutse. Kandi Umwaka siko utaha, bimeze. umwaka utaha ku isoko izongera ikoresha hafi miliyari 1 na 500. Ahubwo iyo badasanga nta makosa yabaye mu ruzimutangaza, iyo basanga nta makosa yabaye, Oya. bari kongera, kuko Faustin. ikipe yongera imbaraga. Faustin, ntabwo Iyo bari basanga niba umukinnyi ageze ku gaciro ka miliyoni k'160,000, bari kugura uwa 200. None se Ndabeshya, Leonid? Oya, Nta makosa yabayemo, Oya. ariko kuko bavuga bati ibi bintu bashobora Kankubarire, kuba kankubarire. baradupfunyikiye, umuntu w'160 Kankubarire, yari akwiye 80, Kankubarire, katugende kankubarire, gake. kankubarire noneho. Kuko Oya, None se muri za basket ntihora izamuka? Uretse gato se, uretse Faustin, Leonidas. Hey. Amakuru mfite yizewe ni uko aya mafaranga kugira ngo yemezwe byasabye ko abantu batanu babisinyira ko babyemeje. Oya. Urumva? Kugira ngo ayatangwe. Ayatangwe. Faustin, kankwereke nk'umwataka. Wereka twereke. Basa n'abafashe risk Uretse bavuga nka Diarra Jacques twavuga, Panturo bagejeje ku 220,000, sibyo? Kubera iki? Baravuga ati ni umukinnyi uri kuri qualité y'ayo mafaranga. Ubwo iyo biza kugenda Urumva? gutyo, urabizi, bashoboraga kugura We bari bamwemeje. Bashobora kugura uwo Jacques, urumva, wenda n'undi mukinnyi. We bagomba Birangira kugura baguze abakinnyi Jacques, bakeya. Bari bavuze bati giye kugura Jacques, sibyo? N'umwataka Ahubwo n'umwataka APR wose Kigali. idakora izo nama ngo ishyiraho ama limite, Reka wari tureke. gusanga nk'uyu William Togwi aguzwe ibihumbi 150. Kankubwire undi mwataka. Urumva? Oya, kankubwire undi Iyo mwataka. batajya muri iryo sesengura ryimbitse Oya, kankubwire ngo undi mwataka. banashyireho Ugasanga ama principe. nk'uwo Memeri, cyane cyane ko na Singida ngo bavugaga aragiye fashe mu 200, 200. 150. Bati aradusinyira ine. Ati Singida yamushakaga. Ariko urumva kuba barabaye strict, ntabwo abo bakinnyi habayemo amakosa, nicyo cyatumye APR igabanya. Nizo nama zose nyine uvuga APR zagiye yiteguye, Aha, reba, ikagira hari n'andi umwataka mahirwe, bohereje pre-contract. Uretse n'andi mahirwe, ngenda yita amahirwe yo kubigira ibintu byayo ibanga, kuko ubushize uwo Suwane yarazaga ngo eee, ngo ntarasinya, APR iri kumunegosiya, ngo breaking news, ngo ikidefanseri gikomeye ngo kireba sha, ngo reba amatako yacyo sha, kuri radiyo imwe kikajyaho, ku yindi radiyo kikajyaho, APR ntirishyura. Faustin, Ubwo ni nako bari kujya guciririkanya. Ngo Lamine Barire Ngo yamushaka. reba sha, ngo rire yamushakaga, ngo mu Bufaransa ngo yagiyeyo, ngo Reba, baravuga bati ngo bamurwanira. nk'umwataka bohereje Ariko mu contract. tuntu twabo badukoze bicecekeye, ku buryo wamenyaga ko umukinnyi yaje barangije byose, bamaze Nk'umwataka bohereje ntakiri buze gukabiriza. Nk'umwataka bohereje contract, yasheshe amasezerano muri USM Alger, yitwa Romaric Ouattara Domingue. Uyu mwataka afite imyaka 20, yasheshe amasezerano mu ikipe ya USM Alger, agomba kuza muri APR, bamwohereza contrat yari yumvikanye na APR 160,000 by'amadolari. Habura iki? Nyine ku munota wa nyuma yakubye connexion na APR, avuga ngo yabonye indi deal. Yari afite imyaka 20. Kubera iki? Kubera ko urumva nawe Faustin, ubaguzi w'imyaka 20, ariko bifuza ko imyaka Oya, mito. APR yaragabanyije. 20. APR Oya, umva mutangaza w'icyo utari kumva. Oya, wowe ikibazo mwebwe APR yahinduye strategy y'imigurire. Ikibazo Leonida, cyane. ntubona ko haguzwe batatu? Iyo haba babandi baguze Ntabwo bari kugurwa kugurwa umunani. Reka, bagurwa umunani. None se, iyo hatajyaho izo ngamba zihariye, Mwebwe, ahangaha, haze ngo umuntu ubwire APR ngo njye ngo ndabagurira umukinnyi, ugurira umukinnyi APR Ariko gute se, bariho mwebwe- ibyo byose byaheraga? Mwebwe ikibazo cyanyu Turimo turabikombina Oya, n'iby'umwaka. oya, ikibazo Uyu cya mwaka Faustin, APR urabona Faustin, yabaye Faustin, ariko strict. ushuka abantu ugashaka ukabikorana ubushake. Ubuhe bushake se? Uretse banze Wowe nkusobanurire. biduhaye byose ku meza. Uretse se banze ngusobanurire, wumve ibyanjye. Nawe wumve ibyawe, ni akazi kawe. Ngaho Twese tubwire. abantu bumve débat. Ngaho tubwire. APR Football Club, mwese ahangaha mwafataga abakinnyi bemwe mukavuga ati bazirukanwa. Sibyo? Kubera umusaruro wabo wabaye muri saison, APR ntabwo yigeze isesagura ngo yirukane umubare munini. Hari abagiye. Abagiye barangije contrat. Ibyo Ninde wari uno saison irangiye? Uretse ariko se Leonidas, ubeshya, ushaka kuvuga wenyine. Uretse ibyo, ntibyari gushoboka kuko APR yari yamaze kubona ko abantu basesaguye. Ntabwo rero yari kwemera kongera gusesagura abo bose, ntabwo yari kubishyura ngo ibivemo. Yaravuze iti: "Reka tupfe kurwaza abangaba bamwe na bamwe, abandi." Erega ni n'ikintu cyumvikana. Ikintu yakoze Sinzi impamvu umutangazaji utacyumva. We ntabwo ari uko njyewe nyumva namwe. Ikintu yakoze, yaravuze ati: "Dusezereye umutoza, niwe twabonaga ko afite umusaruro mubi. Abakinnyi twabashinja n'umutoza tumushinja, tubashinje bombi, twabirukanana." Sibyo? Hari abakinnyi basezereye. Abandi nabanje contrat. Oya. None Kidebere se nawe. Oya, babare ko bagiye muri fazari kubera ko umusaruro wabo waranze. Umusaruro mu kigo batamwirukanye yaragaragaye. Ni ukwanga gusesagura. Oya, Sibyo se? Dawudi Leonidas yaragaragaye. akubwira? Nyine, oya, Nta bakemangwa se? oya. Nta bakemangwa? APR yihoreye ikavuga iti: Ntabwo ari ukuryoha. "Tudakomeza gutakaza Ntabwo ari ibyo. amafaranga." Ntabwo ari ibyo. Katurwaza rwaza. Iyo yabanje kureba ku mutoza, umutoza bari Ubu kumureka. Mamadou Sy ntabwo bari kumurekura. Ntabwo bari kumurekura. Mutangaza, reka Babanje kureba ku oya, mutoza uretse. kurusha uko ureba. Urumva? APR ifite abanyamahanga bangahe kugira ngo noneho nkwe? Tubabare. APR ifite abanyamahanga Tubabare nyine. Aha. Urumva, hera nyine mwe hehe, hera muri defense umwe. Ifite Suwane umwe. Babiri Dawuda, batatu Sekiganda, urumva, bane Lamine Ba, Lamptey, batanu. Dawuda batandatu. Dawuda wari umaze kumubaramo. Oya, Amubazi. Watara. Batanu, batandatu. Batandatu, urumva, umunani Mamadou Sy. Urumva, icyenda Mameri, 10 umwataka. Hari 11 Abagande babiri. Bari babigande. Kiwanuka na 11. Omedi. 11. 11. Ubushize yari ifite bangahe? Bari 11, nuko yasezeremo babiri kazanamo bari. Nuko rero nicyo tukubwira ngo iyo iza gusezerera benshi, yari kubaha amafaranga kandi Ikongera igakenera kugura igahomba. abandi. Noneho Kandi ikanagura n'abandi oya, benshi. Noneho yabaretse Iryo ngo babehe. Muri strategy APR yavuze ati: "Reka tugumane abo tugumane umubare. dufite." Nyine bubake ikipe zihora Hanyuma isenyuka. twongeremo bake nidusesagura amafaranga. Oya, Nicyo kigaragara. Umwaka utaha rero barako Kuko twakoze amakosa ubushize, abakinnyi bagurwa amafaranga badakwiye, hari nabyo byaje gutera za audit. Reka uyu mwaka tugabanye. Umwaka utaha tubare rero bazatanga amafaranga angana ate. APR impamvu yamanuye budget y'uyu mwaka kugira ngo nijye no kugura abakinnyi bahenze cyane, kuko umwaka utaha ku isoko izaba ifite éléments nyinshi zirangije amasezerano, uhereye, urumva, kuri Pierre mu izamu, uretse gatozi. Uwo nawe arabarwa. Umunyarwanda. Adolphe yasinye itatu. Nyine si Umunyarwanda se? Ibyo Pierre? byihorere, Nyine Pierre si baruhamya inkiko barahari. Abanyarwanda tubari tubashyize ku ruhande, ariko ni beza. Tuvuga Bazahembwa. abanyamahanga bazaba basoje. Abanyamahanga bazabasoje. Dawuda aracyafite Uretse undi, azaba Dawuda afite undi. na Nuza barahari. Lamine Ba. Na Mamadou Sy. Abo bose Urumva? baracyari. Ni batatu bazaba bahari. Omedi azaba ashoje, urumva, Watara azaba ashoje, Kiwanuka azaba ashoje, urumva, hari Lamine Ba azaba ashoje, Lamptey azaba ashoje. Lamine Ba yasinye ibiri. Ibiri iyi. Sinumva kuvuga ngo ni itatura. Lamine Ba ni ibiri. Ngaho. Urumva, abo rero noneho ko bitaba Abanyarwanda. Uvuze bangahe? Tuvuze abakinnyi hafi batandatu. Oya, batandatu. Babare si babare. Nutubwiye. Duhere kuri Utubwiye Lamine Ba. Lamine Ba. Umwe. Utubwira Watara. Babiri. Denis Omedi. Batatu. Hakimu Kiwanuka. Bane. Deni nuza, wamuvuze Lamptey. Batanu. Batanu, nta wundi mwera. Undi umwe se he? Reka tubare batanu bari Abanyarwanda bazabashoje. Oya, Abanyarwanda bo. Oya, babarekure kuri, oya, bari bafite qualité nziza. Abanyarwanda Baza Kerema. Kerema niba yarabonye miliyoni 40. N'ikimenyimenyi umuntu aragura 160,000, undi tukabura Oya, ariko baza Kerema niba yaraguze 40, 50 ubushize, niyo mpamvu azashaka tutari 70. kubitindaho. Sibyo? Noneho ubutaha Ruboneka n'abahetse APR nk'uko yayihetse, nawe azasaba 70 cyangwa 80. Ubutaha rero n'ubundi bazagura abandi banyamahanga batanu cyangwa batatu Nyine cyangwa bane. uvuga ngo ariko n'Abanyarwanda ko bazamutse. Ariko mutangazaji, icyo udashaka kumva, imvano ya APR. Kandi ubare ko hari aba harimo abo basishe Ni amakosa yabaye. imyaka, ntabwo ari amakosa yabaye. Ngenda kubwira Harimo abakinnyi ngo bafite imyaka myinshi. N'ibyo by'abakidebere. Abakinnyi barahenda ku Kugira ngo isoko. Ni biriya bya basuwane by'amafaranga Ariko rero menshi. ahantu mutangazaji ahora nsekereza ni hamwe. Umunsi umwe uta abantu ibya APR. Bibye Undi uti se bahe? Ubundi undi munsi uti nta makosa yabaye mu kugura abakinnyi. Abakinnyi ku isoko Badirika barabizi. buri gihe. Abakinnyi ku isoko, nakubwiye ngo kubera iki bagiye kuzana Oya, umusaza. ni abantu tubwira b'ibya APR. Ntabo. Ntabo. Yewe, ntabo. Ejo bundi se wavugaga ngo iki? Bayibye bahe? Ni wowe ushaka kunshugunya mu mutego umbeshye. Oya, ejo bundi niwo muto abantu bayibye Bayibye APR se. barayizengereje, Jewe bayizaniye abakinnyi babi. nakujyanye mu Ubundi raporo uti, nakubwira. Ntabwo bayibye. Abakinnyi babi. Gusa wakoze kuri ubwo bucukumbuzi wadukoreye, ndumva twareka ducumbikiraho. Ducumbikiraho, ariko Hanyuma urumva ko harimo ikinyuranyo kinini cy'uko APR yakoresheje umutungo mu kugura abakinnyi Ariko umwaka utaha ushize, ubere ko bazagura hakaba benshi hari ikinyuranyo baruta. kinini rwose ugereranyije n'icy'uyu mwaka. Bigaragara ko bavuga bati ntabwo twasubira mu makosa yakozwe umwaka ushize. Ya, ngayo nguko rero, nibyo kuri APR Football Club rwose. Mutangazaji yakoze.